bavandimwe ubu ngubu bude hari corona nyinshi twese hamwe dushobora guhagarika umuvuduko w'ikwirakwizwa rya corona hano bude kugira ngo tubashe gusabana nka mbere buri wese asabwe kubahiriza ibi bikurikira kutajya mu ngendo kandi ukiyemeza kuguma mu rugo uko bishoboka kwambara agapfuka munwa uramutse ugiye ahantu hateraniye abantu benshi gukaraba intoki n'isabune inshuro nyinshi kubahiriza umwanya ahanga ndavuga metero hagati yawe n'abandi bantu muri kumwe kutakira abashyitsi barenze batanu ugume mu rugo uramutse wumva utameze neza mu mubiri